Itigeze imena amaraso y'umuntu, ni akazi kose wakora, ni akazi. So ubwo rero muba muraganiriye, muravuga muti: "Twe tugiye gutangira, Ndayemeza. tugiye gutangira kwikinira filime zitandukanye n'iz'abandi bantu bakina." Aha. Ntabwo bitandukanye n'iby'abandi bantu bakina, ahubwo ni uko nyine ntabwo ari ibintu byaba biri common cyane ku bantu bari, ariko aba nk'abakobwa b'Abanyakenya bo barabitangiye, n'aba South Africa n'ibiki n'ibiki. None bwa mbere bagutunga kamera, bakayigutungamo kabisa, hari nk'iyo video yawe abantu bigeze kumbwira ngo barebye ngo amarango abiri ngo barayabona. Bagutunga kamera nka kuriya, ntabwo babanje kugiramo isoni ndo kuba wenda ngo wongere gusa nk'ugarura ubwenge? Waba wajya kujya ukoresha ibiyobyabwenge rimwe na rimwe? Buriya bagutera kamera uri sober? Ubwenge bwayo bwo wakora iki? Bagutera kamera uri sober? Cyane rwose. Ku munsi ushobora gufilmwa nka video zingahe? Imwe. Imwe y'amasaha angahe? Menshi cyane nyine, muba muri kuri set umunsi wose. Umunsi wose? Ariko haba harimo nyine n'ibiruhuko. Ari ukuvuga ngo umunsi wose.